دعوني صحت في بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. shimweni kuzoni bya Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'umugisha bisakare kumwiza mu ntumwa zose n'abahanuzi, umwiza mu babanje n'abazaheruka, umukunzi wacu, umugaba wacu, umucunguzi wacu Muhammad, nayo mahoro nasakare ku bantu be n'abasanyanyendo be beza baharaniye idini n'ababakurikirana azakomeza kubakurikira mu kugira neza kugera ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twari twaganiriye ku byaha abantu bahamamo bakarinda batabaruka bava mu isi baticujije kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala. N'iri somo ryaje nyuma yaho twagaragarije ibyaha n'ibice bigabanyikamo, hanyuma n'ukuntu ibi byaha Imana ishobora kubibabarira umuntu n'inzira zanyurwamo kugira ngo Nyagasani ababarire umuntu ibi byaha. Nyuma rero yo kubona ko inzira iriho yo kubabarirwa ibyaha ari ukwicuza, kandi uko kwicuza ku muntu kukaba gufunguye igihe cyose agihumeka, igihe yujuje condition eshatu twabonye. Noneho twaganiye ku kindi kibazo kirebana n'aba bandi batsimbarara mu byaha bagakomeza kwijandika mu makosa n'ibyaha no kugomera Nyagasani, ndetse urupfu rukabasanga baticujije irengero ryabo nuko bizabagendekera. Abangaba mu ncamake twabonye mu isomo ryacu ku buryo burambuye ko bazari mu matsinda atatu ku munsi w'imperuka. Itsinda rya mbere muri abo ngabo bazaba barapfuye batarakoze ariko ibangikanya shiriki ntayo bakoze. Aba mbere ni babandi bazaza ibikorwa byabo byapimwa ibyinshi bikaba ari ibyiza, abangaba bazajya mu ijuru. Hanyuma itsinda rya kabiri ni abandi bizaba ari hagati no hagati, ibyiza ni 50 n'ibibi ni 50. Nta manota menshi bafite yo kubajyana mu ijuru, nta n'ibyaha byinshi bafite byo kumanura hasi mu nzego zo mu muriro. Abangaba nkuko twabibonye bazahagarikwa ahantu, hanyuma igihe nikigera Nyagasani kubw'impuhwe ze n'imbabazi ze abinjize mu ijuru nabo. Abo nibo bitwa ashabul araf. Itsinda rya gatatu ni babandi noneho bo ibikorwa byabo n'ibipimwa bazasanga ibibi bakoze cyangwa se kugomera Imana ko arabaye kwinshi kurusha ibyiza bakoze. Abangaba twabonye ko niba ibibi bakoze bizaba byabaye byinshi kurusha ibyiza bakoze, ariko mu by'ukuri bakaba barapfuye ari abantu batigeze babangikanya Imana bari ku ijambo rya tauhid, abangaba bazahanwa bingana n'ibyaha bakoze, bityo umuntu ajya mara mu muriro bingana n'ibyaha yakoze, Nyagasani nabo agenda bakuramo nyuma yuko barangiza ibihano byabo. Nyuma y'iri somo niho twinje nanone mu rindi somo, navuga ko ari somo rikomeye rireba igice gikomeye kutakigiraho imyizerere myiza bishobora kuba byavana umuntu nanone mu Buislamu, ndetse bikakujyana mu nzira mbi kubera kuba watandukiriye ku by'Imana yamaze kwemeza n'ibyashimangiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iryo somo nta rindi ryarebaga kubasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kandi ngira ngo twaganire mu by'ukuri ikiganiro cyacu cyose ubushize ku cyozo kirebana n'abasanyanyendo. Twasobanuye abasanyanyendo baribo, tunagaragaza imirongo myinshi ya Qur'an igaragaza agaciro kabo, ukwemera kwabo n'ubunyakuri bwabo, no kuba ari abantu mu by'ukuri babayeho ari abantu bahimbajwe no gushyira mu bikorwa amategeko y'Imana no guharana inzira y'Imana, bitanga banatanga ibyabo kubera idini y'Imana, nta kindi bashaka uretse ingabire z'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Imirongo ya Qur'an ni myinshi cyane, aya za Qur'an ni nyinshi cyane zigaragaza ko Imana yabishimiye. Twarazisobanuye ku buryo burambuye n'ikiganiro cyose cyavugaga ku bisobanuro by'izo aya. Hanyuma turaza tureba no mu mvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho yagaragazaga agaciro k'abasanyanyendo n'umwanya wabo n'akazi gakomeye bakoze,
agaragaza ko ari abantu Imana yazamuye urwego ku buryo budasubirwaho, ko ari nacyo kinyejana cyiza bigera naho intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngo twabibonye muri hadith ya Abi Huraira igenda noneho ishingira abantu ibiti ibereka agaciro ka buri umwe mu masanyanyando bayo, nkuko yavuze kuri Abu Bakr na Umar na Uthman na Zaid ibn Thabit, aho yavuze iti arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashadduhum fi amri Allah Umar wa aktharuhum haya Uthman wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal wa aqra'uhum li kitabillahi Ubay wa afradukum Zaid wa inna li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Umunyampuhwe muri iyi umma ni Sayyidina Abu Bakri, nta gushidikanya, nkuko bihamwa bigashimangirwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma inkazi kubera Imana ni Umar ibn al-Khattab, ugira isoni kurusha abandi bose ni Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Hanyuma umumenyi kuri halali na haram nibigendana na fatwa ni Mu'adh ibn Jabal, yari umuhanga cyane Mu'adh ibn Jabal, ko byageze naho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamutumye muri Yaman, aramubaza ati mbese abantu ba Yaman nibakuzanira ikibazo uzabyitwara muti? Cyo kigaragaza mbese ubushobozi buhanitse bwa Mu'adh ibn Jabal, uzagikiranura ute? Mu'adh ahita abwira intumwa y'Imana ati ikibazo ni kinzira, nzabanza ndebe niba hari ikimana yakivuzeho, icyo Qur'an ivuga kuri icyo kibazo ngikemuri. Intumwa y'Imana iramubwira ko yari izi ko hari ibindi bibazo utabona umurongo wabyo cyangwa se uburyo wagikemura ushingiye kuri Qur'an, bigasaba ahandi n'irindi soko ushobora kuvomamo itegeko kugira ngo ushobore gukemura ikibazo cyo kiri imbere yawe. Intumwa y'Imana iramubaza iti muri Qur'an nutabonamo icyagufasha kugira ngo ukemure uzabigenza ute? Nzareba mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ukuvuga ko Qur'an ni ryo soko rya mbere umuntu yavoma amategeko, sunna z'intumwa y'Imana ni isoko rya kabiri. Hanyuma intumwa y'Imana yongeramo aziti se icyo bazaba bakuzaniye nutakibonera itegeko ryacyo muri Qur'an, ntunabone itegeko ryacyo muri sunna, uzabyitwara mute? Yaramubwiye ati nzagerageza, nzagenekerereza kandi nshingiye ku gitabo cy'Imana na sunna, ijtihad. Intumwa y'Imana yumvishe ko Mu'adh ageze kuri urwo rwego rwo kuba yanacukumbura, ariko nanone atagiye hanze y'isoko rya Qur'an na sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asanga ari umuhanga w'inararibonye, amukomanga ku gituza aravuga ati alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi ala ma yurdi rasulullah. Ati ishimwe ni ry'Imana, Imana ishimwe cyane ishoboje intumwa yayo kubona uzajya gukora ibyashimisha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibi ni bigaragaza ubuhangange bwa Mu'adh ibn Jabal radhiallahu anhu. Hanyuma intumwa y'Imana igeraho ivuga iti wa aqra'ukum li kitabillahi Ubay, n'umusomyi muri mwe w'igitabo kubarusha ni Ubay, wa afradukum Zaid, n'ubarusha ibigendana n'iminani ni Zaid, imigabane n'imirage. Hanyuma umunyamabanga w'iyi umma ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Ibi rero byose intumwa y'Imana ibivuga, n'aba bantu intumwa y'Imana igaragaza ibigwi byabo, yagira ngo mu by'ukuri yereke umma uhere kubariho icyo gihe ko batagombye kugira ikibazo mu bibazo birebana n'ibingi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari yavuze kuri aba bantu. Nubwo ko kenshi cyane abasanyanyendo bagarukaga kuri aba ngaba mu bibazo bigiye bitandukanye bigaragaza ubuhanga bwa intumwa y'Imana yari yarashimangiye ko babufite. Kubw'ibyo rero iyi mvugo kimwe n'izari zayibanjirije zatwerekaga mu by'ukuri umwanya w'abasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biraguhagije ko Qur'an kenshi yashimangiye ivuga iti humul mu'minuna haqqan, nibo bemera Imana banyakuri. Nanone Qur'an iti ulaika humus sadiqun, abo ngabo nibo bantu b'abanyakuri mu myemerere yabo n'imyizerere yabo. Ibyo rero byose birashimangirwa na Qur'an, bigashimangirwa na sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noneho rero ingero ni nyinshi noneho mu buzima bw'abasanganyendo, haba ari mu kwemera kwabo,
haba ari mu kwihanganira kwabo ibigeragezo kubera idini, haba ari mu kwitanga kwabo bitangira idini, haba ari guhagarara ku murongo neza batajenjetse ku murongo w'idini. Dufite ingero nyinshi tubakesha abangaba basanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana yadutegetse no kujya tureba ukuntu bagandukiye Imana n'ukuntu bubashye Imana kugira ngo natwe dushobore kuyoboka intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubijyanye n'imyitwarire yabo mu idini, kukwemera kwabo, ku masengesho yabo, kukwihangana kwabo muri jihadi yabo. Intumwa y'Imana yaravuze iti ashabika nujum, abasanyanyendo banje bameze nk'inyenyeri. Ashabika nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, uwari we wese muzashaka gukurikiza mu mibereho ye, mu buzima bwe no mu bukiranutsi bwe no gusenga Imana kwe, byanze bikunze muzayoboka. Iki ni ikikwereka rero ko nanone nyuma yuko tumenya agaciro Imana ibaha, agaciro bahabwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, byaba byiza nanone tugiye tunamenya n'ubuzima bwabo busanzwe mu myemerere yabo, bityo tukagerageza kugira icyo tubigaho kugira ngo natwe dushobore kuyoboka. Uhereye ku cyo kunsonga rero cyo kwemera Imana n'intumwa yayo, aba basanganyendo b'intumwa y'Imana nibo babaye abambere bo kwemera Imana ndetse no kwemera intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nta buryarya. Nibyo ngibyo byagaragariye mu buryo bagiye bitangira idini batizigamye mu bihe byose byari bikomeye bagiye banyuramo. Mu bambere bemeye harimo bari abasanyanyendo abangaba nyine bo kunsonga, harimo Sayyidina Ali, harimo Abu Bakr Siddiq, harimo Uthman ibn Affan, harimo Umar ibn al-Khattab. Aba bose ni abantu bije mu myaka mbese hagati y'imyaka 10 ya mbere y'ubutumwa bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba bose abasanyanyendo bakuru bose babaye abayisilamu, babaye abemera batangaza ukwemera kwabo mu myaka ya mbere y'ibwiriza butumwa ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kandi kwari ukwemera gukomeye cyane kubera ko kwakurikirwaga n'ibibazo n'ibigeragezo. Nta wemeye muri kiriya gihe cyabo uretse ko yageragejwe. Barageragejwe cyane, barihangana no kubera idini bakora ibyo bashoboye byose, bayihagararamo neza kugeza ubwo batabarutse bose, ntawe uhinduye, ntawe utaye umurongo, kandi bose bari ku murongo Imana ishaka n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishaka kandi yishimiye. Abasanyanyendo nyuma yo kwemera kwabo bahuye n'ibigeragezo bitari bikeya, ibigeragezo byo gutukwa, byo gukubitwa, byo kwicwa. Ibigeragezo byageze naho bati ibihugu byabo barimuka, si rimwe si kabiri, barimuka mpaka bimukira i Madina hamwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibyo byose nta kindi cyari kibiteye uretse ibigeragezo banyuzemo. Iyo ugiye ukareba noneho ku ruhande rw'ibigeragezo, kandi ibi bigeragezo yewe bitasize n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niho uhita ubona nanone umwanya n'agaciro k'imyemerere y'abasanyanyendo n'uburyo ukwemera kwabo baguhagazeho kugera ku munota wa nyuma. Reba nk'uwitwaga Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Uyu nguyu yakomokaga muri Habasha muri Ethiopia, aragenda aba mu mbere bemeye Imana, bemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yari afitwe n'umugabo witwaga Umayya ibn Khalaf. Uyu mugabo kubera ubusiramu bwa Bilal ntabwo yigeze amuha amahoro, yamugiriye nabi, akamwambika umugozi mu ijosi, akawuha abana ba Maka bakawuzungurukana hose hirya no hirya. Ibyo yabona bitamunejeje cyangwa se bitagejeje ku gipimo cyo gususurutsa umutima we, akamushyira ku izuba rikomeye rya Maka, akamushyira hejuru ibuye rinini cyane ku gatuza, ariko anamukubita avuga ngo uzaguma kubaho muri ubu buryo keretse ubanje guhakana ko Muhammad ari intumwa y'Imana. Ubwo igihe Umayya ibn Khalaf yabaga arimo kumubwira ayo magambo, Bilal we hamwe n'ubabare bwinshi nta kindi yabaga arimo kuvuga uretse kuvuga ngo ahad ahad, Imana nimwe, Imana nimwe, sinshobora kuyibangikanya. Bilal akomeza kuba muri ubu ubuzima bubabaje, ndetse bwari buteye n'igishyika intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ariko ntibyatinze, rimwe Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu anyuze aho barimo gukubitira Bilal nibuye ku gituza cye,
nawe arimo kugaragaza ko ari umwemeramana kandi adashobora kudohoka kuri iyo nzira. Abubakar Siddiq niwe wabajije abo bahakanyi bari barangajwe imbere na Umayya ibn Khalaf, arababwira ati ese uyu nguyu mushobora kunyemerera niba hari n'icyo mu muryoza, niba hari n'icyo mwamutanzeho nkakibasubiza mukamurekura? Abangaba baravuga bati rwose ibyo ngibyo bikoze nta kibazo twamuguhuka mujyana. Bilal ku mafaranga ye abohoza Bilal ibn Rabah, aramuhoza ku mafaranga ye. Ibyo byari mu bikorwa bya mbere kandi byibanze, byari bifite umumaro ukomeye cyane Abubakar yitangiye. Nibyo bya bindi twavuze cyane cyane tuvuga nko kuri abasanganyendo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, umuntu akaza gatinyuka akabambura agaciro kabo mu idini. Uyu Bilal abo ngabo bagenda rimwe na rimwe bavuga, sinzi nawe niba bamwemera Bilal ibn Rabah, ariko bamwe hari igihe wumva bamuvuga gutyo. Ariko Bilal kugira ngo ubusiramu bwe asenge Imana nta bwoba, ntacyo atinya uretse Imana yonyine, nyuma y'inkunga y'Imana n'inkunga ya Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu yatanze no kumubohoza mu maboko y'abahakanyi bari bagiye kumwica urw'urubozo mu bihe bikomeye bya Maka kujya cy'izuba, no kumuha ibigeragezo nka biriya. Sayyidina Abubakar niwe waguze Bilal ibn Rabah. Bilal abavuye muri ibyo bibazo. Reba nk'uwitwaga Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu. Uyu Ammar ibn Yasir numwe nanone mu basanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam waje gupfa nyuma, ariko mu by'ukuri ukwemera kwe kimwe n'abandi basanyanyendo ntabwo kwari ukwemera ko kuvuga ngo aremeye birarangiye gusa. Nawe yarageragejwe, kandi ntabwo yageragejwe wenyine, yarageragejwe, ageragezwa n'umubyeyi we nyine Yasir, ageragezwa na nyina Sumayya, bose bakajya bakubitwa ijoro n'amanywa, kugeza ubwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yigeze kubanyuraho bari muri ibyo bigeragezo, barimo guhangayishwa. Intumwa y'Imana iravuga iti sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, mwihangane murusheho kugira ubwihangane abantu bo kwa Yasir, kuko isezerano ryanyu ni ijuru. Imana izabaha ijuru by'abasezeranyije nimushikama mugakomeza kwihangana muri ibyo bigeragezo. Kubera ingorane z'ibigeragezo bahuye nabyo z'inkoni no gukubitwa n'iki, byagezeho Abu Jahali akubita icumu nyina wa Ammar ibn Yasir ari we Sumayya, amutera icumu abaramwishe, ndetse na Yasir ari we se wa Ammar. Ibyo bigeragezo ntabwo byamusize amahoro, kuko bagiye kubareka ari uko nyina apfuye, nyina wa Ammar apfuye, ndetse na se Yasir nawe yitabye Imana kubera izo ngorane n'izo nkoni bahuye nazo zo gukubitwa. Ibyo rero birakwereka ko abasanyanyenda abangaba b'abasahaba n'abarokotse ibigeragezo bya mbere byari ibigeragezo bikomeye mu by'ukuri, ariko kubera ukwemera kwabo bari bafite, Imana yarabafashije babyitwaramo neza kandi barabitsinda. Uwo nundi wa kabiri nawe wahuye n'ibindi bigeragezo. Noneho ntukarebe ibigeragezo byitwaga Khabbab ibn al-Arat. Uyu nawe yahuye n'ibigeragezo bitoroshye. Abahakanyi baramufataga bakagenda bamukurura bafashe imisatsi ye, nta kuvuga ngo hari ikindi bakoresheje, hari umugozi bamufunze, niba ari imigozi bagafunga mu musatsi we. Ubwo n'ububabare bwiyongera hejuru y'ubundi bubabare, bakagenda bamukurura bagambiriye ko ibyo ngibyo byatuma wenda Khabbab ava mu Islam. Rimwe bakanamufata bagafata ijosi rye bakarikebanya inshuro nyinshi, barangiza bagasa nk'abashaka kurirandura umutwe we, bagafata umutwe we bakawuhindura aho ari direction y'imodoka, barangiza bagashaka kurandura mu mubiri. Ibyo byose ari ukugira ngo bamuvane kwizima, ahakane Imana, ahakane n'ubutumwa bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibintu byarakomeye Khabbab kubera ibigeragezo yahuye nabyo. Rimwe na rimwe bakanamufata bakamushyira hejuru y'agatanda munsi bagacana umuriro, amererwa nabi, kugeza ubwo yagize gutya abonye akanya abonanye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aragenda abwira intumwa y'Imana iti ya Rasulullah, ntumwa y'Imana, ala tad'u lana, ubu koko urabona igihe kitari kigeze cyuko wadusabira Nyagasani akadukura muri ibigeragezo. Ala tastansir lana, ntiwadusabira Nyagasani ko yadutabara
ko ibintu tubona birimo gufata indi ntera n'ubugome bw'aba bantu burimo kugenda bwiyongera. Turagusaba ntumwa y'Imana udusabire Allah subhanahu wa ta'ala dukure muri ibi bigeragezo. Intumwa y'Imana yabonaga ko igihe cy'isomo rikomeye bagomba kumenya abasanyanyendo y'intumwa y'Imana ari iki ngiki. Bose yari yabakoranyije kenshi babaga bari bugufi yabo. Irababwira iti mu by'ukuri ababayeho mbere yanyu bahuye n'ibigeragezo biruta ibyo murimo guhura nabyo kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Ati kandi barihanganye. Ati bafataga umuntu bakamucukurira icyobo bakamushyira muri icyo cyobo bagatangira bakamukerera banyuze mu mutwe bakoresheje urukezo rugakiranya hagati y'amagufwa ye n'inyama ye n'inyama ze n'imitsi ye bagakerera mpaka bakamucamo kabiri uwo muntu. Nta kindi bagambiriye uretse kugira ngo bamuvane ku nzira yo kwemera Imana no kwemera intumwa yayo. Ariko abantu bahagaze ku murongo nyakuri barihangana, nta wahinduye, nta n'uwavuye ku gihagararo cye, nta n'uwavuye ku idini y'Imana. Ati rero namwe niba mugira ngo wenda idini muzayabamo gutya abantu babakomera mu mashyi nta kibazo mufite, siko bimeze. Ibi niko byagenze no kubabayeho mbere yanyu. Mwihangane kandi idini y'Imana izasakara, izanagera hose. Niba ibigeragezo mufite bizashira, uretse ko mwe muri abantu bihuta. Abasanyanyendo rero bahuye n'ibigeragezo byinshi cyane. Qur'an iti am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum walaqad massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ngo mbese mwatekereje ko muzinjira mu ijuru mutaragerwaho n'ibyagezeho bagenzi banyu baba batanze kwemera mbere? Imana iti bahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane bageraho abantu bumva bari ku isi basa nkaho barimo guhinda umushyitsi kubera ko bumva isi itibagana, kugeza ubwo ibigeragezo byabagezaga kure. N'intumwa ubwayo ikageraho ivuga iti mbese ugutsinda kuzaza ryari, itabaro ry'Imana rizaza ryari? Iyo byageraga rero naho intumwa ivuga ityo, Imana yabamanuraga ijambo ry'ituze ikababwira iti ala ntimugire agahinda, inna nasrallahi qarib. Ugutsinda kw'Imana, intsinzi y'Imana iri bugufi kuri babandi bizeye Imana, biringiye Imana. Iri jambo ryaragahuzo kuri abo basanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bo bemeye mu bihe byari bikomeye nka kuriya, kandi ibihe bitaretse batuza ngo bamererwe neza, uretse ko babaga bari mu bibazo n'ibigeragezo by'ubudashira. Ibi ngibi rero intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiye Khabbab ko ababayeho bageragejwe, ko n'abandi ari uko nguko bazageragezwa mu kwemera kwabo, nkuko Qur'an ivuga iti alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mbese abantu batekereje ko bazarekwa bakavuga ngo twaremeye gusa nta bigeragezo runaka Nyagasana banyujijemo? Nyagasana ati walaqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ati twagerageje ababanjirije bahura n'ibigeragezo nk'ibi murimo guhura nabyo cyangwa se birenze. Imana yamenye ababaye abanyakuri, kandi Imana yamenye n'abari abanyabinyoma mu byo bavugaga. Nuko ko rero ibigeragezo byagendaga bikurikira abasanyanyendo b'intumwa y'Imana mu kwemera kwabo bakanabyihanganira, nubwo byabaga ari ibintu bikomeye cyane, ariko mu by'ukuri iyo wabonaga inyigisho zibubaka imitima ziturutse ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndetse ziturutse no muri aya za Qur'an, byatumaga bakomeza gushikama no guhagarara ku murongo nta kibazo. Uyu nguyu ni Bilal ibn Rabah, n'uyu nguyu ni Ammar ibn Yasir, n'uyu ni Khabbab wageze naho ajya kubwira intumwa y'Imana ati dusabire, bikatuma intumwa y'Imana imubwira rya jambo kuri babandi babayeho mbere. Ababayeho mbere kubera ukwemera bahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane. Imana muri Qur'an itubwira n'abantu bafashwe bakajya bacukurirwa ibyobo, bagashyirwa mu byobo, noneho ibyobo byamara gucukurwa bigacanwamo umuriro wamara kugurumana, bagafata abantu bakabashyiramo bakabatwika bakabica urubozo. Qur'an iti wa manaqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Nta kindi cyaha babaga babajijije, nta rindi kosa babaga babahoye,
uretse ko baremeye nyagasani subhanahu wa ta'ala. Icyo nicyo cyabaga ari icyaha cyabo, kwemera Imana no kwemera intumwa z'Imana. Nicyo cyabaga ari icyaha cy'abantu, bikagera naho babihorwa, bikageza naho bapfa banicwa urubozo kuriya, ariko bakihangana. Aba nibo basanganye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nguko uko bihanganye, nguko uko babaye mu idini, kandi n'ibigeragezo bitabasize, ariko bahagarara mu idini mu by'ukuri bashikamye batanyeganyega. Iyo tuvuga rero ku basanganyendo nuko bageragejwe, nta muntu wakwibagirwa ibigeragezo bya Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Uyu Mus'ab ibn Umair wari umwe mu basore ba Maka bakomokaga mu muryango umeze neza, abaheza, aryama neza, yambara imyenda ikwiriye, amerewe neza, afashwe neza. Ariko kubera kwemera Imana n'intumwa yayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyina yafashe gahunda yo kumwicisha inzara. Aravuga ati ndakwicisha inzara, uzabaho muri ubwo buryo keretse ubanje guhakana Imana, ugahakana n'uwo uvuga ngo ni intumwa y'Imana Muhammad, ukamuhakana. Mus'ab yaramubwiye aturihora ubusa, ibyo wakora byose mu kunyicisha inzara nta na kimwe kizandohora mu kwemera Imana no kwemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab yarabyihanganiye, uruhu rwe ruragenda rurahinduka, kugeza ubwo yagize amahirwe abona uko yatoroka nyina, aragenda atangira kubana n'abandi basanyanyendo mu bigeragezo byari bikomeye. Uko bimukanaga nabo, kugeza ubwo Mus'ab intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaje kumugira intumwa yayo ya mbere mu gihugu cya Madina, kugira ngo ajye kwigisha Qur'an no guhamagarira abantu w'Islam mu gihugu cya Madina. Aragenda ataye imiryango ye, ataye n'abavandimwe bose, kubera ko bari baratandukanye nyuma yaho agire mu Islam no kwemera Imana no kwemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aragenda abaye Madina mu gihe kitarengeje imyaka 2. Igihugu cya Madina cyari kimaze kurengamo aba ingo zirenga 80 bose barabaye abayisilamu kubera dawa ya Mus'ab ibn Umair. Ibigerageza ari uko bikimukurikiranye. Intumwa y'Imana ikigera Madina, intambara zitangiye, abahakanyi barimo gutera intumwa y'Imana bashaka kugira ngo batsinsure idini, banatsinsure intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingamba ziratangiye. Mus'ab abajyana n'abandi mu rugamba rwa Badri, bararurwana kandi bavanamo intsinzi ikomeye n'icyubahiro gikomeye, kubera ko abantu barwanya urugamba rwa Badri Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye urwego rukomeye, bigezaho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiraga abasanyanyendo kubera ikibazo cy'umwe witwaga Hatib ibn Abi Balta'a, ibabwira iti ma yudrik, ibwira Umar cyane iti ma yudrika ya Umar, niki cyakubwira yewe Umar, la'alla Allah ittala ala ahla Badri faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ahla Badr bari abantu abasanyanyendo bageraga muri 313. Ngo niki cyakubwira yewe Umar, ngo wenda aba bantu ba Badri igihe barimo kwitanga, batanga imitima yabo kubera Imana no kubera idini y'Imana, ko Imana yaba yarakuyeho ipazireba ubutwari barimo kugaragaza n'ukuntu barimo kwitanga batizigamye, Imana ikavuga iti bantu ba Badri muzakora ibyo mushaka, ndababariye ibyaha byanyu. N'abantu bafite urwego rero, na Mus'ab yarari muri abo ngabo. Izo ngamba zose barwanaga nticyabujije Mus'ab kimwe n'abandi basanyanyendo kwihangana, ndetse ntabwo byatinze urugamba rwa Uhud narwo ruba ruraje. Mus'ab ni wari ufite ibendera ry'abayisilamu, ari hawe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawe yari mubaguye muri ruya urugamba rwa Uhud, Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Hanyuma igiteye agahinda kuri umusanyanyendo, yari inzarangiza ubuzima bwo kwisi, ari umwemeramana, nta kuvuga ngo hari icyo kwisi yabonye, nta nzu nziza nta kuvuga ngo yarashatse, agwa no muri urugamba, ndetse ku buryo bashatse n'umwambaro bamushyinguramo bakawururetse umwenda yari afite mutoya, bafungishaga hagana ku mutwe, amaguru akajya hanze, cyangwa se bafungisha hagana ku maguru, umutwe ukajya hanze. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itegeka ko umwambaro we bawufungisha hagana haruguru, ahagana ku maguru bakafungisha ibyatsi. Intumwa y'Imana ihagaze hejuru umurambo wa Mus'ab ibn Umair, niho yavuze iti minal mu'minin, isubiramo ijambo ry'Imana subhanahu wa ta'ala, aho Imana igira iti minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ati mwemeramana harimo abantu bashyize mu bikorwa igihango bagiranye na Allah,
cyo kwemera Allah no guharanira Allah kugera ku munota wa mbere. Ati no muri abo hari abamaze gutabaruka barimo n'uyu nguyu Mus'ab ibn Umair, no muri bo hari abagitegereje kandi badashobora guhindura no guhinduka ku murongo w'idini. Intumwa y'Imana yungamo iravuga iti, Mus'ab ibn Umair, nakubonaga mu tuyira twa Maka uri umusore ushinguye uberewe wambaye neza ukomoka mu muryango ukize, none uyu munsi wa none kubera Imana no kubera idini yayo urahangaha muri ubu buryo no muri iyi shusho twese turimo kureba. Intumwa y'Imana ivuga ibyo ngibyo n'amaso yayo azenga amarira. Ibi birakwereka rero ko abasanganyendo b'intumwa y'Imana bihanganira ibigeragezo kugera ku munota wa nyuma. Ntabwo ari abagabo gusa, yewe n'abagore, harimo nk'uwitwaga Zanira n'uwitwaga Nahdiya. Abangaba nabo bahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane, bakubitwa amanywa nijoro, nabo baje gukurwa mu bibazo bari barimo na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Aragenda nabarabagura ku mafaranga ye. Urabona ko Abubakar ukwemera kwe ntabwo kwari ukwemera gusa, ahubwo yashyizeho no kwihanganira ibigeragezo ndetse no gutanga umutungo we kubera idini, nkuko turi buze komeza kubibona. Barihanganye rero abasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noneho waza nyuma yuko kwemera kwabo na nyuma yuko kwihanganira ibigeragezo, kandi ibigeragezo nkuko twabivuze ntabwo byari kubasanyanyendo kurusha uko byari no ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingorane bahuye nazo n'intumwa y'Imana yahuraga n'izimeze nkazo n'izirenze, kuko kangahe abahakanyi ba Maka bahigaga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakayitera amabuye, bakayitega amahwa. Uwitwaga Abu Jahal yigeze guterura ibuye, aragenda asize abahakanyi bene wabo hafi y'ingoro y'Imana Maka. Arabwira ati reka ngende nitwaje ibuye, ngende nkubite umutwe wa Muhammad ngugirifu. Ariko atekereza, ariko yapfuye kubona arimo kwegera hafi y'aho intumwa y'Imana yari iri, abona hagati ye n'intumwa y'Imana hari icyobo kirimo kwakamo umuriro. Abahakanyi bari bategereje kubona ibyo ari bukore, babona kubisi ibuye hasi, ateruye amakanzu yari irukanse. Baramubaza bati bikugendekeye gute? Ati mubyihoreye, ubara ijoro n'uwariraye. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti, iyaza kwibeshya kanyegera ngo marayika bamushwanyaguze agapande ku kandi. Ibi ni bikwereka rero ko n'intumwa y'Imana nayo yageragejwe cyane, ariko yo yarihanganye nkuko ariyo yari urugero rw'abasanyanyendo. Noneho iyo turimo kuvuga rero ku ruhande rwo kwemera, tukavuga ku ruhande rw'ukuntu bihanganye ku bwabo no ku ngorane bahuye nazo, noneho ntibyanakubuza kumenya ndetse uburyo bitanze, bakitanga, bagatanga imibiri yabo, bagatanga n'imitungo yabo kubera idini. Abasanyanyendo b'intumwa y'Imana batanze imibiri yabo, batanga n'imitungo yabo kubera idini. Ngiyo urebye muri zimwe mu ngamba, naguhaye nk'urugero rw'ukuntu Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu yaguye mu rugamba rwa Uhud, nuko yashyinguwe ameze. Hanyuma ukabona nk'uyu nguyu Al-Bara ibn Malik al-Ansari, nawe wari wagiye kurwana mu rugamba rwagiye kurwanya Musailamatul Kadhab, ukuntu igihe cyageze akabwira abandi basanyanyendo bari bayobowe na Khalid ibn al-Walid, akababwira ati nge munshyire ku ngabo, munzamure, munjugunye mu kigo hariya, ikigo kirimo abanzi b'Imana n'idini y'Imana, munganisha hagana ku rugi. Imana ninshoboza ndabafungura urugi mwinjire, kandi niba mpfe ariko byibura twagerageje gufungura urugi. Ibyo byose rero birakwereka ukuntu abasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitanze, bagatanga n'imitima yabo kubera kurengera idini y'Imana subhanahu wa ta'ala. Reba nk'abariya intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yohereje kugira ngo bajye guhangana n'abari bishe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
yoherezayo Zaid ibn Haritha na Ja'far ibn Abi Talib na Abdullah ibn Rawaha ari abahagarariye abandi muri urwo rugamba, urugamba rwiswe Muta, ariko bose Imana yandika ko bari bugwe muri urwo rugamba. Mu byukuri izo ngamba bazijyagamo ntabwo babaga bateganya kuba bazigarukamo amahoro kurusha uko bateganyaga cyane kuba banazipfiramo, ariko bo bumvaga ari ishema kuba bagiye gupfa bapfiriye mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala. Imitima rero y'abasanyanyendo barayoroheje, n'ubuzima bwabo bwose barabworoshya mu gihe bumvaga ko barimo kwitangira Imana, barimo kwitangira n'idini y'Imana subhanahu wa ta'ala. Waza ukareba noneho ubwitange bwabo ku rwego rw'umutungo, narwo n'urugero rundi rukomeye rugaragaza ukwemera ko basanyanyendo. Uhereye nko kuri uyu nguyu Abu Dahdah, ni urugero rw'umwemera mwiza watanze ibyo kubera Imana subhanahu wa ta'ala no kubera idini y'Imana, aho Imana yamanuye muri Qur'ani umurongo ugira uti man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan, ngo mbese ninde waguriza Nyagasani inguzanyo nziza. Iyo nguzanyo Allah subhanahu wa ta'ala akayimutuburira kandi akanayimubikira kuko Nyagasani ashimira. Abu Dahdah yumvishe iyi aya, ubwo yahise ajya ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arayibwira ati ntumwa y'Imana, mfite amasamba birakomeye, isamba ebyiri zikomeye zitende, kuko itende wari umutungo ukomeye cyane kandi na n'ubu uracyari umutungo mu bihugu by'Abarabu. Ni nk'umuntu waba ufite urutoki nk'imibyare nk'igihumbi, ibihumbi bibiri gutyo. Uyu yaragiye abwira intumwa y'Imana ati ntumwa y'Imana, mu amasambu yanjye yose abiri ndagira ngo nyatange kubera Imana no kubera idini y'Imana. Intumwa y'Imana yumva ni ibintu bidasanzwe, ati nta kindi mfite kandi iyo nza kuba nari ngifite nacyo nari kugitanga. Intumwa y'Imana iramubwira iti hita muri mwe aba ari utanga, irindi urusigira urubyaro rwawe. Nkuko tujya tuvuga tuti umuntu uratanga ukagira n'ibyo usigaza mu rugero ku minzani, nta na kimwe gisumbye ikindi. Intumwa y'Imana iramubwira iti tanga rimwe muri ayo masambu, hanyuma irindi urisigira urubyaro rwawe. Abu Dahdah ahita atoranya isambu yari nziza kurusha indi muri izo ngize ebyiri, abwira intumwa y'Imana ati mpisemo iri bunaka, iyo ngiyo niyo mbona yari ifite ibiti byiza kandi yeraga neza, iyo nyigurije Imana. Ahita agenda asanga umugore we yarari muri iyo sambu, aramubwira ati iyi ngiyi ntabwo ikiri isambu yacu, iyi ngiyi namaze kuyitanga mu nzira y'Imana, namaze kuyiguriza Imana inguzanyo nziza. Umuyisilamukazi yahise asohoka muri iyo sambu, n'ibyo abana bari bafite bapfunyitse bikomoka kuri iyo sambu, aravuga ati ibi si ibyanyu, ibi ngibi byatanzwe kubera Imana no kubera idini y'Imana, twebwe tujye mu yindi sambu iri hakurya hariya. Icyo ni ikikwereka rero uburyo abasanyanyendo uretse kuba baritangaga bakoresheje imibiri yabo, nanone iyo byabaga ngombwa ko bitanga bakoresheje imitungo yabo barabikoraga. Ukareba Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu uko yatangiye kwitanga, ngira ngo mwari mwabyumvise ukuntu yagiye agura abasanyanyendo b'intumwa y'Imana babaga bari mu bibazo bigiye bitandukanye by'ubucakara, nkuko yaguze Bilal ibn Rabah, nkuko yaguze Zanira na Hadiya, akabagura ku mutungo we, nkuko yakoze byinshi no kwitanga agatanga umutungo we arengera Imana, arengera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bigezaho mu rugamba rwari rukomeye, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatangaje ko buri wese agomba kwitanga uko yishoboye. Abu Bakr yabaye mu baje kunsonga, ntabwo yajyaga yemera kuza ari uwa kabiri, yabaga ari uwa mbere iteka ryose. Abu Bakr Siddiq araza aragenda agiwe, afata umutungo we wose arawuzana, hanyuma intumwa y'Imana imubajije iti se Abu Bakr, ibyo uzanye birangana bite n'ibyo usize birangana bite? Ati intumwa y'Imana mu by'ukuri nta kintu usize iwanjye, umutungo wose nari mfite ndawuzanye nguyu, mutanze kubera Imana n'intumwa yayo n'idini y'Imana. Umuntu nk'uyu nguyu rero witanze agatanga n'umutungo we, agatanga n'ubuzima bwe kubera idini, byaba bibabaje cyane hari umuntu ushobora
kumukerensa cyangwa se no gushidikanya ku kwemera kwe, kandi rimwe na rimwe nzi neza ko nta nirobo cyangwa se n'icya cumi ashobora kuba yagira ku kwemera k'uyu nguyu Abubakar, turetse n'abandi basanyanyendo bari munsi ye benshi cyane. Hanyuma igihe cya Umar kiragera, nawe Umar ibn Khattab aragenda azana umutungo, ariko azana igice. Nubwo wari mwinshi bwose yazanye igice, iwe hasiga igice, no ku ntumwa y'Imana azana igice. Intumwa y'Imana iramaze iti se Umar wowe uzanye bingana biti? Umar abwira intumwa y'Imana ati intumwa y'Imana umutungo nari mfite ngugabanyijemo kabiri, igice kimwe ngisigiye abanjye, ikindi gice gitanze kubera Imana n'idini y'Imana. Nguyu Sayyidina Umar radhiallahu anhu, abanzi b'Imana n'abanzi b'idini bavuga ko ari umunafiki we na Abubakar. Ibi bigaragaza ububi n'urwango bafite kuri abo basanyanyendo b'intumwa y'Imana by'umwihariko. Hanyuma ukagera kuri Abdurrahman ibn Auf, uwo n'undi muntu noneho guharanira idini y'Imana, uretse ko yakoresheje umutima we n'ubuzima bwe, ariko mu by'ukuri jihad ya Abdurrahman ibn Auf mu rwego rw'umutungo irarenze, kuko nta na rimwe intumwa y'Imana yahamagaraga ishaka inkunga y'icyo ari cyo cyose, cyane cyane mu rugamba no gutabara idini y'Imana, uretse ko Abdurrahman ibn Auf yabaga ari ku nsonga, yabagomba kwitanga no gutanga ibyabo kubera Imana no kubera idini y'Imana. Abdurrahman ibn Auf uyu nguyu niwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam irimo gutegura rumwe mu rugamba, yaragiye azana nanone igice cy'umutungo we. Intumwa y'Imana imubajije iti wazanye umutungo ungana iki Abdurrahman? Aramubwira ati umutungo wari wanjye nawugabanyijemo kabiri, igice kimwe nagisize, ikindi nakizanye. Intumwa y'Imana iramubwira iti barakallahu laka fima a'tayta wa barakallahu laka fima amsakta. Nyagasani aguha imigisha mu byo watanze kubera we, kandi Nyagasani aguha umugisha mu byo wasigaranye. Ubusabe bw'intumwa y'Imana asabira Abdurrahman ibn Auf bwamugezeho, kubera ko Abdurrahman ibn Auf yakomeje kuba mu bakungahare babasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kandi yari muri muhajirin. Uyu nguyu arakungahara cyane kugeza ubwo byageze mu rugamba rwa Tabuk, urugamba rukomeye intumwa y'Imana yarwanye, ari narwo rugamba rwa nyuma. Abdurrahman atangamo umutungo mwinshi cyane, atanga atizigamye kugira ngo ruya rugamba intumwa y'Imana yateguraga rushobore kugera ku nshingano zarwo. Hanyuma mu kwitanga kwa Abdurrahman nanone bigaragariraho ifarasi zigera kuri 700. Umuntu nko muri iki gihe zipima nk'imodoka 700, ku ifarasi nazo muri iyo myaka yabo cyari ikintu gikomeye cyane. Izo farasi zari 700 ziturutse mu gihugu cya Sham, zikoreye ibintu bitandukanye, ibiryo, imyambaro, ibikoresho, ibintu bitandukanye. Zije mu gihugu cya Madina, abayisilamu baratangara, batangazwa n'izo farasi zingana zityo kandi zose zikoreye, bavuga bati mu by'ukuri nyiri ibi bintu n'umukungu. Ariko bamenya ko ari za Abdurrahman ibn Auf. Ubwo umwe mu basanyanyendo yari kwa Aisha radhiallahu anha, noneho bose barimo kumva urusaku ruvuga Madina, wa musanyanyendo agiye guhaguruka, Aisha umubyeyi w'abemera aravuga ati numvise intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira iti Abdurrahman ibn Auf azinjira mu ijuru akambakamba. Ubwo musanyanyendo yahise agenda ajya gushakisha Abdurrahman ibn Auf. Ahageze babonanye, aramubwira ati hari inkuru nkuzaniye kandi inkuru nziza. Umubyeyi wacu yavuze ko uzinjira mu ijuru, ni imvugo yavuzwe n'intumwa y'Imana, ati kandi kuzaryinjira mu kambakamba. Abdurrahman yashatse kumenya ukuri kw'iyo nkuru, ko niba koko intumwa y'Imana yaravuze ko ari mu bantu mu ijuru azaryinjiramo, nubwo azaryinjiramo akambakamba. Aragenda ajya kwa Aisha umubyeyi w'abemera kugera ku munsi w'imperuka. Imana muri Qur'an yavuze ko abagore b'intumwa y'Imana ari ababyeyi babemera, wa zawjatuhu ummahatil mu'minin, n'abagore b'intumwa y'Imana n'ababyeyi babemera kugera ku munsi w'imperuka. Ubwo nanone babandi igihe cyabyo nabyo kizagera, bashobora gutinyuka bakambura agaciro Aisha, ndetse bakaba bamuvugaho nibidakwiriye, ntibemere ko ari na nyina, ko ni umubyeyi wabemera kugeza ku munsi w'imperuka ku buhamya bwa Qur'an. Ubu nanone ni ikindi kikwereka ko abo bantu ari abantu bavuye ku murongo w'Ubuislamu, kubera ko kuba Aisha ari umubyeyi wabemera
birashimangirwa na Qur'ani, nta nuwasimbura. Ushatse gusimbura rero ijambo ry'Imana n'itegeko ry'Imana, ubwo ngubwo niko kwa gutandukira imbago z'Ubuislamu no kubuvamo. Abdurrahman agiye kwa Aisha muaja, Aisha aramubwira ati nibyo koko inkuru bakuzaniye niyo ni impamo, ngiye numvise intumwa y'Imana ivuga kuzinjira mu ijuru kambakamba. Abdurrahman abwira Aisha aramubwira ati mubyeyi wanje, mu by'ukuri ibyo byose wumva batangarira izo farasi zigera kuri 700 nibyo zikoreye byose, ngendagira ngo nkumenyeshe ko ubusanzwe ibyo nabiteganyije kuzabishyira mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala. Byose uko bingana izo farasi nibyo zikoreye byose nibyo kujyana mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala. Ati kandi Imana nibishaka ijuru ry'Imana nzarijyamo mpagaze, uretse kujyamo nkambakamba nzarijyamo mpagaze. Cyo ni igihagararo cy'abasanyanyendo n'ukuntu bari bafite icyizere gikomeye cy'uburyo barimo gukorera idini n'ibyo bateganya kuzabona imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aba rero nabo ni bake, nibi nibike mu basanyanyendo ndimo kuvuga kubijyana no kwitanga kwabo no kwitangira idini kwabo, bakoresheje imitungo yabo, bakoresheje n'imitima yabo, ndetse ntukabone nyine nkuko twabihereyeho tuvuga ukwihangana kwabo mu idini. Ni benshi mu basanyanyendo b'intumwa y'Imana mu by'ukuri ushobora kuganiraho igihe kirekire ugaragaza ubwitange bwabo mu idini no kwihangana kwabo mu idini. Wagera mu masengesho noneho bwari uburyo buhebuje uko basanyanyendo bajyaga bitwara mu masengesho. Byagezeho aho bamwe mu basanyanyendo bafata imigambi, ni imigambi myiza uyirebye, ariko kubera ko itandukira imbago n'imbibi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaragaje ku bibazo bijyana n'amasengesho, ugasanga atari byiza mu idini. Nko ku kibazo cyo kuvuga ngo ngiye kubaho mfunga buri munsi sinzongera kurya ku manywa, ngiye kubaho ndari joro nsari sinzongera kuryama bibaho, ngiye kubaho nibereye nk'ababandi batajya bashaka sinzongera kubana n'abagore, sinzongera gushaka bibaho. Mbese ukumva ko wenda kugira ngo kuzajya mu ijuru kwawe bishingiye kukwiyima ubuzima bwiza bwo mu isi, cyangwa se wenda kwiyima ingabire zo mu isi Imana yahaye abantu kuzikoresha, kuba heza, kurya byiza, ndetse no kubana n'abadamu beza. Ibyo byose ukavuga uti simbishaka, njye icyo nshaka ni ijuru. Intumwa y'Imana yumvisha imvugo yabo basanyanyendo bavugaga ibi kubera ko bashaka kwitangira gukora amasengesho gusa. Yarababwiye ati nyamara abantu bamwe baribeshya, mwese mbarusha gutinya Imana, ariko nge gufunga ndafunga kandi nkarya, kuryama ndaryama kandi bigera igihe nkabyuka nka sari mu ijoro, hanyuma no kubana n'abagore narashatse kandi mbana n'abagore banjye. Wakumva rero ko yaba mu Islamu we yumva ko yagenda kuri santima ze no mu buryo bwe, uwo ngo azaba atari ku murongo nazanye ngewe, ntabwo azaba ari ku murongo wazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuko umuntu agomba gukora amasengesho nibyo, ariko atarimo agakabyo kandi atarimo kurengera ngo ugire icyo utakaza mu masengesho. Nta gutakaza mu masengesho, nta nagakabyo mu masengesho. Bari abantu rero bari ku murongo rwose, umurongo wo hejuru n'urwego rwo hejuru mu masengesho, ku buryo ndetse bamwe bashakaga kurenza n'igipimo. Intumwa y'Imana ugasanga irimo irabacyaha mu mvugo nk'izi ngizi. Abasanyanyendo b'intumwa y'Imana baranzwe na byinshi rero, impuhwe zabo, gufatanya kwabo no gufashanya kwabo, kwirutishanya kwabo, gucisha bugufi kwabo, ubunyabuntu bwabo. Ibi byose ni ibintu byaranze abasanyanyendo udashobora kubona mu bantu b'iki gihe. Aba rero mu ncamake, mu buryo bw'amateka cyangwa se mu buryo bw'ibyo bakoze n'imyitwarire yabo, ni bimwe mu bigaragaza abasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umuntu agira ubwoba kubona abantu bemeye kuriya, Qur'an ishimangira kuriya, hadithi z'intumwa y'Imana zibakabavuga nkuko mwabyumvise, hanyuma nibyo bakoze bikaba bimeze bitya, nuko bihanganye bakitanga bikaba bimeze bitya. Umuntu agatinyuka akihandagaza kubera ubujiji bumwuzuye mu mutwe ngo abantu s'abasilamu. Ni imvugo iteye ubwoba cyane. Abasanyanyendo b'intumwa y'Imana rero nabangaba abasahaba, kandi aba basahaba usanzwe bafite inzego zabo uko zigiye zirutana. Rero urwego rwa muhajiri na ruza kusonga, kubera ko nibo bantu ba mbere bemeye Imana, banemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam abimukira.
hanyuma urwego rwa ansar rukaza ari urwego rwa kabiri. Abangaba nabakiriye intumwa y'Imana n'abasanyanyendo bakanayirengera bakarengera n'idini y'Imana ko mwabyumvishe. Hanyuma urwego rwa gatatu ni ahla badri, abantu barwanya urugamba rwa badri, ni urwo rugamba rwa mbere mu mateka y'Uislamu. Intumwa y'Imana yashowemo n'abakafiri ba Maka, kandi mu by'ukuri nta migambi yari ifite yo kuvuga ngo irashaka kurwana. Hanyuma abandi urundi rwego n'abarwanya urugamba rwa Uhud. Abangaba nabo kubera ko bitangiye Imana ku buryo bugaragara rwa rugamba rw'inkundura, kubera ko amoko yose y'abakorayishi n'abakafiri ba Maka n'inkengero za Maka ndetse bifatikanyije n'abayahudi bari batuye mu nkengero z'umujyi wa Madina, bari bafashe umugambi wo kujya kurwanyiriza intumwa y'Imana Madina. N'urwo rugamba rwabereye Madina aho ngaho kuri Uhud. Bikwereka ko bafashe iya mbere, naho wenda abantu badasobanukirwa, abantu bamenye ko intumwa y'Imana higeze iba mu mateka y'ubuzima bwayo cyangwa se n'ingamba zayo ko yaba gashoza ntambara na rimwe, ahubwo abanzi b'Imana n'abanzi b'idini nibo bakoraga ingendo ndetse rimwe na rimwe ndende cyane, bagakora nk'ibirometero 400-500 barimo gushakisha intumwa y'Imana n'abayisilamu kugira ngo batsinsure. Urugamba rero barurwanye nabo bafite urwego rwabo. Hanyuma hakaza abantu bakoze bay'atu ridwan, iriya baya yo mu mwaka wa 6 igihe intumwa y'Imana yari igiye gukora tawaf umra mu mwaka wa 6. Hanyuma kubera Uthman kugenda kaburira Maka ntahita agaruka bwangu, inkuru gasakara ko abakoresha babishe Uthman, abasanyanyendo bagahigihango intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam cyo kurwanira idini y'Imana. Iyi baya bayise bay'atu ridwan. Impamvu yiswe bay'atu ridwan nuko abayirimo bose, abari bayirimo bose bishimiwe na Nyagasani subhanahu wa ta'ala, bose kandi bari 1,400 kinarenga, nkuko twabibonye muri hadithi y'ubushize 1,400. Qur'ani manuka ivuga iti laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Imana yishimiye abemera igihe barimo kuguha igihango cyo kutabara idini y'Imana no kurengera Uthman. Imana yarabishimiye bari abemera Imana, niyo mpamvu yitwa bay'atu ridwan. Abari bayirimo nabo bafite urwego rwabo 1,400. Babandi rero bumva ko abasanyanyendo b'intumwa y'Imana bose babaye abakafiri, hanyuma idini gasigarwamo n'abantu bake cyane barirwa ku mitwe y'intoki. Abo ngabo ni babandi bibeshya, babeshya imitima yabo, babeshya n'abadashobora gusobanukirwa batareba kure. Hanyuma mu zindi nzego urwego ruza nyuma yizo ni babandi Qur'an ivuga iti man anfaqa min qabli al-fath wa qatala. Babandi batanze imitungo yabo mbere yuko Maka ifungurwa, mbere y'umwaka wa 8. Hari ukuntu abantu batangaga mbere y'uwo mwaka kandi bakarwana mu nzira y'Imana. Imana iravuga iti ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'd. Abo ngabo bafite urwego rwo hejuru kurusha babandi batanze imitungo yabo nyuma ya Fath, kandi nabo barangiza bakarwana kubera Imana no kubera idini y'Imana kugira ngo bayirengere. Imana tariko wa kullan wa'ada Allahu al-husna, ariko ayo matsinda yombi Allah subhanahu wa ta'ala yabateguriye ibyiza. Uko niko inzego z'abasanyanyendo zigenda zirutanwa: Muhajirin, Ansar, Ahla Badr, Uhud, bay'atu ridwan, gutyo. Hanyuma noneho waza muri ku by'umwihariko umwe kuri umwe. Iyo uje kureba usanga ufite umwanya wo hejuru masanyanyendo, afdalu sahaba wo hejuru kabisa ni Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. Ibi birashimangirwa n'imvugo ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, aho yavuze ati kunna fi zamani nabiy la na'dilu bi Abi Bakr ahadan thumma Umar thumma Uthman thumma natruku ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam la nufadilu bainahum. Ati twebwe ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nta numwe twaringanyaga na Abu Bakr ngo tumuhe umwanya nk'uwa Abu Bakr, hanyuma nyuma ya Abu Bakr Umar, hanyuma nyuma ya Umar Uthman, hanyuma nyuma yaho twarekaga abasanyanyendo b'intumwa y'Imana ntawe twarutisha gundi. Ariko bari abantu uko ari batatu bari bafite umwanya wabo ugaragara ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
intumwa y'Imana yabwiye Abubakari igihe bari bari mu mwobo iramubwira iti ma dhannuka ya Abubakari ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma, uratekereza ute ku bantu babiri Allah ari uwa gatatu wabo. Nanone intumwa y'Imana ivuga kuri Abubakari igira iti law kuntu muttakhidha min ummati khalilan latakhadtu Abubakari khalilan walakin akhi wa sahibi. Intumwa y'Imana iti iyo nza kuba nafata muri umma yanjye umwe nkamugira umukunzi uhanitse w'ikirenga, nari gufata Abubakari akaba ari we ngira umukunzi wanjye w'ikirenga, walakin ariko we ni umuvandimwe wanjye kandi na mugenzi wanjye. Muvandimwe bw'ikirenga, mbese ni umuvandimwe kandi intumwa y'Imana igera imwita ko ari mugenzi we. Ntabwo ari intumwa y'Imana mwise ko ari mugenzi we gusa, ni Imana ubwayo yise Abubakari ko ari mugenzi w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an ivuga iti idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, igihe yabwiraga mugenzi we uwo basangiye akamubwira ati ntugire agahinda, Imana iri kumwe natwe. Intumwa y'Imana nanone kuri Abubakari yaravuze iti inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta, Imana yabanyoherejemo muravuga ngo ndabeshya, murampakanya. Waqala Abubakari sadaqta, Abubakari aravuga ati ibyo uvuze Muhammad ni ukuri. Wawasani binafsihi wa malihi, arangije aranamfasha amba bugufi akoresheje ubuzima bwe n'imbaraga ze, akoresheje n'umutungo we. Fahal antum tariku li sahibi, atubuko ko mwebwe murashaka mu by'ukuri gutererana umusanyanyendo wanjye, mugenzi wanjye, murashaka noneho mugeze naho abantu barengera bakagera naho bavana uyu nguyu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ko ari sahibu, n'Imana ikavuga ko ari sahibu, mukamuvana mu Islamu. Ni ibintu bikomeye cyane. Uyu ni Abubakari niwe wa mbere. No kuri Umar ni nk'ibyo ngibyo, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuri Umar yaravuze iti ya ibn al-Khattab, yewe mwene Khattab, wallazi nafsi biyadi, ndahiye ku mutima wanjye uri mu maboko ye, ma laqiyaka shaytanu salikan fajjan qat illa salaka fajjan ghayra fajjik, ati shitani ntabwo yahuye nawe urimo kunyura mu nzira uretse ko kubera ubukana bwawe n'ubukazi bwawe shitani yafashe indi nzira kugira ngo idahura nawe. Nanone intumwa y'Imana iravuga iti mu kuvuga ko intuza kw'imbwebwe n'inka abantu babishidikanyaho, intumwa y'Imana iravuga iti nyamara ngewe kuba imbwebwe yaravuze n'inka ndabyemera ngewe na Abubakari na Umar. Icyo ni ikikwereka agaciro k'abari abasanyanyendo babiri b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana kuri Uthman yaravuze iti man yahfiru bi'r ruma falahu aljanna, wacukura riya riba bi'r ruma kugira ngo ayisamba abone amazi, uko igiciro icyo ari cyo cyose yakoresha kugira ngo ricukuze anyagasana zamuha ijuru. Sayyidina Uthman atanga amafaranga ye barayicukura. Nanone intumwa y'Imana ivuga kuri Uthman iti man jahaza jaysh al-usra falahu aljanna, uzategura ingabo zigiye kurwana mu rugamba rwa Tabuk, uyu nguyu afite ijuru. Abubakar atanga umutungo we wose, Uthman radallahu anhu atanga umutungo we. Hanyuma Uthman nkuko twabivuze yari umunyesoni cyane, kugeza ubwo intumwa y'Imana ivuga iti ala astahi mimman istahiyat minhu almalaika, ese murabona ntagirira isoni wa malaika bagirira isoni, nayo nta wundi ni Uthman. Hanyuma no kuri Sayyidina Ali ibn Abi Talib, intumwa y'Imana yavuze ko Sayyidina Ali ari umuntu ukundwa n'Imana n'intumwa yayo, kandi nawe akaba akunda Imana n'intumwa yayo. Ibi ngibi byabaye imbere y'urugamba rwa Khaybar, ubwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti ejo mu gitondo nzahibendera ukunda Imana n'intumwa yayo, kandi nawe akaba akundwa n'Imana n'intumwa yayo. Abasanyanyendo bose bumvaga batwara icyo cyubahiro, bumva ko wenda umwe muri bo ari wo waza kubona iryo bendera. Ndetse Umar mu iswara ya mu gitondo yari ahari mu ba mbere ateganya ko wenda ari we wabona uwo mwanya intumwa y'Imana yavuze, ariko akisimbukuruza agiye kumva yumva intumwa y'Imana yavuze iti Ali ari hehe. Kumbe iki kigwi cyo kuba uyu nguyu akundwa n'Imana n'intumwa yayo kandi nawe akaba akunda Imana n'intumwa yayo, nta wundi wari ugifite ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib, nkuko abandi bafite ibigwi byabo bigiye bitandukanye nkuko mwabyumvishe. Nanone intumwa y'Imana igeraho bwira Sayyidina Ali iramubwira iti ala tardu an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa,
illa annahu la nabiyya ba'di, ese wowe ntabwo byagushimisha ko wagira umwanya kuri nge nk'umwanya wa Haruna kuri Musa, uretse ko nta yindi ntumwa izaza nyuma yanjye, nge ndi intumwa ariko uri umusanyanyendo wanjye. Izi mvugo rero rimwe na rimwe ba bandi batazi ibyo bavuga nizo bakunda kwitwaza bashaka kugaragaza ko uyu musanyanyenda rutuyu cyangwa se uyu musanyanyenda rutuyu. Ariko niba hari ibyo twavuze kuri Sayyidina Ali ni nkuko hari n'ibyo twavuze kuri Sayyidina Abubakar, kandi nabyo ni mu rwego rw'ingero gusa, ariko ibivugwa kuri abo basanyanyendo ni byinshi. Wafata umwe wamuvugaho byinshi, uwari we wese, yaba Abubakar, yaba ari Umar, yaba ari Uthman, yaba ari Ali, uwari we wese wamuvugaho byinshi. Mu by'ukuri rero aba ni abasanyanyendo b'intumwa y'Imana, nguku uko bagenda barutana mu nzego zabo, kandi bose nibo beza muri iyi umma. Nyagasana bishimire n'ababakurikiye nazakomeza gukora ibimeze nk'ibyo bakoze kubera idini. Naho abibeshya batekereza ko wenda bashobora kuvana abantu ku murongo bariho wo kwemera Imana n'intumwa y'Imana no guha agaciro gakwiriye abasanyanyendo b'intumwa y'Imana, baribeshya. Uku niko kuri rero kubijyana n'amateka yabo basanyanyendo mu gihagararo cyabo n'imyanya yabo ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turasaba Imana ko yaduha imbaraga zo guhagarara mu idini nkuko bayihagarayemo no gukorera idini nkuko bayikoreye. Nizera rero ko tuzahura mu kindi kiganiro cy'ubutaha dukomeza isomo ryacu. Nahangaha ndangirije. Imana ikomeze kubarinda. Mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.